Okay, turagatangiye. Bana bato, nimwigira hano turebe akantu k'ubwenge. Tugatangira utya, abateguwe bo ni benshi benshi cyane. Ngayo nguko agafilime kacu k'uyu munsi, Oscar niko agafilime kiswe, Egarex niko gafilime dutangiye ubu ngubu. Gitondo, izuba ryarashe neza, ni mu butayu. Hano hari akaza keruka. Ngayo nguko, bakese Oscar, kantu gaserebanya niba ari agacyano, karareba ibyapa by'ibiryo. Mu nda bimeze nabi, hano ni mu butayu, inzara aba ari mbi cyane. Karaza aha, kara hano karareba ibiryo, inzara iba ari mbi mu butayu, inzara ni mbi cyane. Karareba ya gucunga hano neza, karebye imbere hari inkoko. Kureba hano, inkoko zarateye amagi menshi cyane kandi gafite inzara, ni mu butayu. Inkoko hano ziratora, zifite agatsinda zirimo, kandi kaza kisha karehisha ngoko karaza. Ntacyo numvishe, ntacyo da. Karatora, ni agakoko Oscar, bakakwica hano. Oscar ashaka kwiba amagi y'inkoko, inkoko ziramufata. Mu mbabare bamwe, inkoko tayari zarakagurukanye, vayo hano, ziragakwega nka shikarete, zirakarasa, sigarana umurizo. Inkoko ntizisanzwe hano, ayaya, inkoko hano ntacyo umugenga turamwibye. Kumva akagabo nikava ku izima, dore nika inkoko hano ni pature rwose, hano nta kibazo. Inkoko hano irakabyinagira, ngayo nguko, inkoko hano ziratora. Gucunga hano, dore haje bya bindi babyita dog. Abo ni abandi baze bako bamwise Pop, uwo bamwise Jay. Aba nabo bashaka kwiba inkoko hano. Nababwiye mu butayu hano ibintu baba ari cyane, ikintu cyose kiba gishaka kurya ikindi. Ducaho akabara kahutaza, inkoko zirabyina. Dore inkoko igihano, dore bose ni ugushaka kurya amagi hano, ikintu barakanaga hano mu butayu, ibintu aba ari danger weho. Dore kubita iki ngiki, iki ni ikibaha transport. Akangaka kumva aho kwakamiye kasigaranye igi rimwe. Ewana, gucunga hejuru, dore inkoko, inkoko, ndapfuye, ndapfuye tayari. Ubu ni ugukina igitsi, ni ugukina igitsi imihanda yose. Kariruka, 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 aba ashobora ari mu bikira. Ewana, akabakari bose bari kurwanira iki, bararishaka. Ushaka utundi dufilime ni ukunyarukira kuri channel Kibondo Comedy, ukareba utuntu twinshi cyane. Iki kiraseka ati turamufite wana weho ushaka hari umukuriki. Inkoko hano, aka kagowe korera hano, ashi ndatabawe. Inkoko zirya igiti paka hasi, sha ndacyago. Inkoko zimutangiraho ubushyashya, abandi nabo bazi bose bari gushaka, bari kugashaka. Inkoko izi zirakajyana, agiye he wana? Gucunga hano, dore igisiga cyakajyanye. Ewana, aka ngaka ni uku kaniga batangira kugakinamo. Utugabo ni utugome hano, utu ni uguhemukirana hano mu butayu, batwohereza mu nkoko. Ni ukugira ngo bizigakurikire bundi bwo bize biba amagi. Aha ngaha mu butayu ngo yaratetse hano rwose, akabara akagarura murizo bawuciye tayari ku gikuta. Ku gikuta koko, inkoko ziragaruka, ndapfuyemwo, agira imana mwe. Ay. Umurizo, aba bo bakomeje guteka. Inkoko hano zirakanyishonda hano, inkoko barakanaka, kumbe kagarukanye ewana, mbonye icyo kurya hasi, igi rimeneka kuri aka ngaka. Mbabarira bose rwose, ni mu butayu. Mbibutsa ko aka ngaka bakise Oscar. Aka animation ukunda kwirebera animation rwose, jya wegera hano twirebere. Akabara agakwega mu isafuriya ishyushye gute? Ewana, ndahiye, ndahiye, barakanaga. Aya mani, umugenga turamuhemukiye. Ku mutwe umusozi urariduka. Ahangaha bakomeza kugenda bafotora ahangaha rwose ni ahantu twabona twagomba kuba. Hano hantu ni mu butayu, kubona amazi, kubona icyo kurya ni ibintu biba bigoye cyane. Hano ho bakomeje guhiga amagi, bohereza kano zikarya. Akagabo karanakomeye, noneho kagarutse kagarukana inkoko, hacaho indege ziratujyana twose. Ewana shasinze, noneho n'abandi barajyana. Ngabo kabara kari mu mahwa n'inkoko zose barasasanura ku misozi. Ngoko hano abantu binaganitse ku ndege, hano barimo bashaka amagi yo kurya. Inkoko hano zikomeza kudondoza, zikarakurikira igi. Uyu nguyu arafata, ewana, ati twebwe turagiye, baratujyanye ku ndege. Abandi ewana turihera, kumbi bari mu gicu hasi barameneka. Nababwiye ngo ushaka kureba cartoon, gera hano twirebere. Mbabwira mwibuka kureba n'utundi twinshi, ni ugusacinga kibona. Kumbi dore hano amagi yaguye kuri papa byose. Ingona ni mbi, gacaho. Ni gutyo kagenze, bakitaga Oscar. Ciao ciao.